カメラマシ。ジャムバナケシジヤンガ。Yes, kwa shaha Numuisha kuyukama buru ganyu Mwena, kukumuraba kazi nama shisha Ladies and gentlemen Tereze, abantu baranga bichiti nisa Bantaba barga kasirua Bantaba baga itua Barangu kansir kwera Congratulations Yonu mchara wawo Best man woman can see me action here wherever you feature. The certificate, the party. Yes, we meet our Gurgani Mwena to achieve our Guribuit. Mwena, God will feel the Zan. Our Jamon Feta Gurgamutu and him, Sram DJ. Chinese man. Yes, Kumarashi Hiremuri. No, I'm not.
amazina nditwa Gakuru Fred Murenzi irinde ni Murenzi kuboniwe data ndacyari umurokore mushumba ni pasita pena ni rwebiraro nshimye Imana yuko nanjye nje hano birasa nka ya ndirimbo ivuga ngo Yesu akurinda usinziriye ntupfe akakurinda ko bampaye nanjye icyansi yo guhimbaza Imana abantu b'inaha ndabakunda kandi numva umutima wanjye unezerewe ngiye kuririmba indirimbo ivuga ngo natekereje kuri Yesu maze ndaruhuka n'indi ivuga ngo Imana yacu izahora ku ngoma iyo ndirimbo nayiririmbye nk'aho nakabaye ndirimba za ndirimbo mucya mwumva baririmba bakaririmba Museveni bakaririmba CMP n'abandi nk'abo abantu iyo rero nayiririmbye nk'uko naririmba umuntu buhamya ndaza kuyiririmba nayo kuko nabonye abategetsi babaho ariko igihe cyagera bakavaho ariko Imana yacu izahora ku ngoma iteka ryose tuyikomera amashyi mu izina rya Yesu rije
ibitego twamukomera amashyi mu izina rya Yesu. Ngiye kuririmba indirimbo Yeah.
Bebera aho ngaho indirimbo ivuga ngo ihora ikuri inzu urayizi. Kariyombi ahandikira uwa. Yeah.
urubyaro rwe n'amahirwe imukuraho agahinda yonaye imuhoza amarira yarafite ufite imana n'amata imana yacu yakwitwaza ubaye imfubyi n'agana imfubyi wizewe imfubyi n'imfubyi ariko dusifite se w'imfubyi umwami wacu Yesu reka tumukomere amashyi Imana yo mu ijuru ibahe umugisha